Assure bisobanura kumara umuntu impungenge cyangwa se kwizeza umuntu cyangwa se guhereza umuntu icyizere. Urugero, I assure you that I will help you. Ndakwizeza ko nzagufasha cyangwa se ndibuze kugufasha. She assured me that everything was okay. Yanyijeje ko cyangwa se yamaze impungenge ambwira ko ibintu byose byagenze neza. Nari ndwaye ngomba kujya gukora akazi birangira mwoherejeyo. Arambwira uti she assured me that everything was okay. Anyizeza ambwira ko ibintu byose byagenze neza. To insure bisobanura kumenya neza ko cyangwa se gutuma ikintu kiba. Urugero, please insure that the door, hano harimo the door is locked. Menya neza ko, reba neza ko urugi rufunze. Menya neza ko, reba neza ko urugi rufunze. His good grades will ensure a good report card. Hano ni ugutuma ikintu kibaho, like amanota ye meza azatuma habaho good report, azatuma habaho like biroto nziza, good report. Amanota ari kubona ubu ngubu will ensure, azatuma habaho good report, azatuma abona biroto nziza ifite amanota meza. Hano dusoma kimwe, insure nangani insure. Ijambo insurance riva kuri iri jambo to insure, kwishingira. He insured his car last year. Yashize mu bwishingizi imodoka ye. Ni ukuvuga ngo imodoka ye nigira ikibazo bazamufasha kwishyura kugira ngo ikorwe. The company insured all its employees. Company yishingiye abakozi bayo bose. Ni ukuvuga ngo ntagira umukozi urwara cyangwa se akagira ikindi kibazo cy'impanuka runaka. Ni ukuvuga ngo depense zose zizasabwa company niyo izazishyura, yaba imiti izagurwa cyangwa se ibindi byose bizakenera amafaranga, company niyo izagira izabyishyura. Nimba warabuze abantu mwitozanya icyongereza, jya kuri Instagram yacu ukande kuri iyi link, ndetse ntibagirwe kudufollowinga, ukande kuri iyo link irahita ikuzana muri group yacu ya WhatsApp, uze witozanye n'abandi icyongereza. Kandi ntibagirwe kujya kuri YouTube channel yacu yitwa God's First English, ukande subscribe, ukomeze ukurikirane amasomo meza kurenza aya. Kandi nimba wifuza kwiga icyongereza, ngizo nimero zanjye unyandikire inbox dutangire twige. Kandi nimba wumvise itandukaniro hagati y'aya magambo yose, subiza cyo ni kibazo muri comment section. Thank you for watching.